Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si yasashimwe bene data muri rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu tugiye kufatanya ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 16 umurongo wa 33 n'ibiri kugeza 33 mwami Yesu tugushimiye ijambo ryawe uduhaye ngwino uvugisha ubwoko bwawe yemba igikoresho gusa hanyuma utambutse ubutumwa nk'uko ushaka kubwira ku muntu wese kandi ufashe buri wese ugiye kumva ijambo ryawe n'abazaryumva nyuma buri wese uri mu bene mpamba imufasha mu rugendo tujya mu ijuru byambaje mu izina rya Yesu amen. Amagambo atari menshi hano haranditse ngo dore igihe kirenda gusohora ndetse kirasohoye ubwo muri butatane umuntu wese ukwe mukansiga genyine ariko sindi genyine kuko data ari kumwe nanjye ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri mwe mwisi mugira umubabaro ariko ni muhumure nanesheje isi uyu mwanya Imana impaye ijambo cyane cyane ngiye kuvuga buriya navuga ngo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri mwe muri je ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri je aya magambo uko mubyumva na magambo ari mu magambo ya nyuma Yesu yavuze mbere yuko bamufata bakamwica yari mu minota cyangwa mu masaha ya nyuma agiye gupfa ahangaha yari kumwe n'abigishwa be noneho Yesu kuko ni Imana abona ukuntu ibintu bigiye kugenda abona ko haza kubaho igihe abigishwa ba Yesu baza gutatana bakamusiga wenyine bakirukanka bagahunga Yesu agasigara wenyine ikintu cyantangaje muri iri jambo nshaka kuvugaho ni ikintu rwose mutega amatwi mwumve ni ikintu gikomeye cyane urabona abantu bagiye kuguhunga abantu bagiye kwirukanka baguhunge bitewe n'ibigiye kukubaho bitewe n'ukuntu ugiye guhura na kaga bitewe n'ukuntu ugiye guhura n'ikibazo gikomeye bitewe n'uko hagiye kubaho urupfu bakaba bakwica bitewe n'uko ibintu bigiye guhindura isura Yesu ayibona mbere y'igihe aravuga ati nubwo muri kumwe nanjye none ariko nzi ko mukanya mugiye kwirukanka ndabizi mwirukanye mu mpunge kuko biraba bikomeye baraza kumfata nimubabona mwirukanye kandi uko biteye ubwoba ndi kubabona muraza kwirukanka rwose mu mpunga ngo namwe batabafata cyangwa se batabanabamenya ahubwo bakavuga bati abagabo bari kumwe na wa wundi kuko ngiye guhura n'ibikomeye bana banjye iri jambo ni ijambo ryo kutwereka isura Yesu afitiye ikiremwa muntu ni ijambo ryo kutwereka isura Yesu afitiye abantu bamwemeye ni ijambo ryo kutwereka ukuntu Yesu ukuntu Yesu abayeho imbere y'abamwemeye imbere y'abamwemeye bagakizwa ukuntu Yesu abanye natwe ni ibintu bihabanye n'uko umuntu yaba n'undi muntu nubwo mwamuva indi imwe nubwo mwaba mufite nk'isano y'ububyeyi n'ubwana ni isura ikomeye cyane ngiye kubereka ukuntu Yesu mukwiye kumufata nk'udasanzwe
Yesu ubwe ari kuvuga ati mugiye kumpunga nababonye ko ndi Imana nabibonye mugiye kumpunga mugiye kwirukanka kandi kuko mbabona mwirukanka ndaza kubibona mu buryo bwa kimuntu ni ibintu byumvikana muramubonye ko ibintu bikomeye muramubonye ko ngiye gufatwa nkicwa muramubonye kugira ngo batabafata namwe muramubonye kugira ngo yenda batanabamenya musisi bari n'ibimenyetso by'uko twigeze kubana no kumenyana mugiye gusisi bari n'ibimenyetso byose byerekana ko hari isanzwe dufitanye kuko ibintu bigiye kunkomerana mu masaha make nababonye mugiye kwiruka Yesu arabwira ati turi igihe kirenda gusohora ndetse kirasohoye ubwo muri butatane umuntu wese ukwe mukansiga genyine ariko sindi genyine kuko data ari kumwe nanjye ibyo mbibabwiriye ariko niho ndi kwigisha none ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri njye nawe mutekereze Yesu nk'Imana ariko none ukuntu bigiye kugenda bagiye kumufata mu kanya bamufate bamutenye imisumari bamumanike ku musaraba bamwice nabi musuzugure abantu bose bamushungira abantu bose ariko ari kubwira abigishwa bati nubwo muri butatane nubwo muri bumpunge nubwo muri bumpakato nubwo muri musisi wa yemengetso byose byerekana ko twari tuziranye ariko ibi mbibabwiriye kugira ngo mugire amahoro muri njye nawe mutekereze arabona neza ko bane bumusige wenyine arabona neza ko bagiye gutatana bakihungira bakagenda arabona neza ko buri wese ari bukize amagara ye ari kubona neza ko buri wese ari bwirukanye akagenda ahunga Yesu ariko Yesu ari kubabwira ngo ibyo ibyo mbibabwiriye kugira ngo mugira amahoro muri njye nkaho ahubwo bakagize impuhwe ze kuko babona koko ko ibintu bigiye kumera nabi ahubwo niba bafitiye impuhwe ukuntu baraba bamerewe nabi babonye ukuntu bimugendekeye niba bafitiye impuhwe ukuntu bari bucika intege babonye shebuja afashwe niba bafitiye impuhwe ukuntu bari bahangayitse kubera yuko Yesu yafashwe niba bafitiye impuhwe bitewe n'uko bagiye kwinjira mu bihe bigoye kandi mu by'ukuri ahubwo ari we ugiye kubyinjiramo ko nimwe ugiye gupfa ntabwo ari bo niba ugiye gufatwa ntabwo ari bo ariko niba bafitiye impuhwe ukuntu bagiye kwinjira mu bihe by'umwijima mu bihe bibi mu bihe bigoye mu bihe byo gucika intege mu bihe mbese utakwifuriza inshuti yawe aya magambo nyasoma nabonye ukuntu Yesu adukunda birenze n'uko twikunda niko navuga none se abafitiye impuhwe bo bagiye kumusiga abafitiye impuhwe bagiye gukiza amagara yabo abafitiye impuhwe bagiye kwiruka nka bagende abafitiye impuhwe igihe bamufashe barabagiye kare bageze mu metero byinshi birukanka abafitiye impuhwe mu gihe bamutera imisumari baraba bari gusisanga ibimenyetso byose byerekana ko banamuzi abafite urumva wagira impumbu nk'uwo wakwifata gutyo imbere y'ikibazo uhuye nacyo kingana kuriya Yesu adafitiye urukundo utabasha gusobanura Yesu afitiye urukundo abantu tutabasha kumenya uko twaruvuga urukundo rwirengagiza umubabaro we agiye guhura nawo ahubwo akababazwa n'uko abantu bagiye guhangayika kubera ko babuze shebuja kubera ko bahuye n'ikibazo cy'uko shebuja afashwe afite urukundo rwiyibagirwa ahubwo rugatekereza ku wundi Yesu afite urukundo rumubuza gutekereza ku misumari ari buterwe aho agatekereza akareba ukuntu bari kuba birukanka bakwirimishwa mu bihuru birukanka bahunga Yesu ari mu kwabuzwa n'uko nawe ko ari bo babona birukanka batazi niyo bajya kuruta uko abona bari bumutera icumu mu rubavu
kuruta uko ari bubone bamutera imisumari. Yesu afite urukundo rutuma yirengagiza ubwe aho agatekereza ku bana be. Uyu mwanya ndajya mutangiriza ko Yesu ukuntu agukunda birenze uko wabutekereza. Ndajya kumenyesha ko utangiriza yuko Yesu antumye ngo nkubwire ngo ukuntu agukunda birenze uko ushobora no kubyiyumvisha. Yesu agukunda ku buryo agira aho yibagirwa akagutekerezaho. Yesu agukunda ku buryo agira aho atitaho n'ukuntu agiye guhura n'akaga aho akareba ukuntu uri wowe wirukanka mu bigunda umuhunga. Yesu agukunda urukundo rudafite ubusobanuro, utabona uko usobanura, rurenze ubwenge bwacu. Yesu aragukunda mwene Data. Mwami Yesu, iri ni ijambo ryawe. Gusobanura urukundo rwawe ntabwo bijya biba mu bushobozi bwacu bwo gusobanura, ariko wowe ubwawe ubasha kubisobanura. Hari abigishwa bawe babonaga ko bagiye guhunga, bose bakihungira bagakiza amagara yabo, ndetse ku bwe nta n'uzamenya ko mwigeze kuvugana nabo. Ariko wowe ahubwo ufite impuhwe, ubabajwe n'ukuntu ubabone birukanka nk'intama zibuze umwungeri, ubabajwe n'ukuntu ubabone bababaye mu mitima nk'igihe wowe warebye ukuntu bari gutera imisumari, ukuntu bari bukumanike ku giti hariya, ahubwo uri kubatekerezaho ubabajwe n'ukuntu ubabone babaye bacitse intege babuze uko bifata. Mwami, urukundo dukunda simbasha kurusobanura ngo bikunde, urusobanure bene Data mu ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.